Ya, what's up, what's up abasaza? Ni kwa gukora subscribe. Nimba utarakora subscribe kuri iyi YouTube channel, rwose uri mu bihombo. Ntago bisanzwe ibiri kubera ku muvandimwe wacu Nyaxo, ntago bisanzwe. Reka tuze mu kanya tubagezeho amakuru arambuye. Utegereza. Ya, nawe ubu uri muri ba bandi bibaza ngo Nyaxo Kanyabugande Olivier ari kubarizwa hehe? Kanyabugande Olivier ari kubarizwa mu gihugu cy'u Burundi, ariko amakuru yatugezeho avuga ko Kanyabugande Olivier cyangwa uwo so bita Nyaxo ntago ameze neza. Impamvu atameze neza ni uko bavuga ko yajyanye comedy ko bashinzwe umutekano wo mu gihugu cy'u Burundi kandi bitari ngombwa. Bavuga ko Perezida wa Repubulika y'u Burundi yari agiye gutambuka, Nyaxo Kanyabugande n'amagroupe yandi yo mu Burundi bagiye gushutinga, nyuma abashinzwe umutekano wo mu muhanda baje kubabwira ko Perezida wa Repubulika y'u Burundi agiye gutambuka, basabwa kuva mu nzira, ariko Kanyabugande Olivier na bagenzi be bafunze umutwe, ariko ntabwo byabagendekeye neza. Mu kanya turabagezaho amakuru arambuye, ndagusaba gukora subscribe. Muracyari kumwe na Joseph Bugesera.